hanyuma ubwo abari kuri Gicumbi News Online TV twizere ko bukomeza kugenda bugubwa neza ndetse no kuri www.gicumbi-news.ca/rawa. Twizere ko Uwiteka akomeza kubagirira neza, dore turi kwitegura kwinjira muri weekend. Nabonye muri Gicumbi hari kubera expo, yaboneka ibintu birashyushye, mugende mu enjoying kuri www.gicumbi-news.ca/rawa. Twanabanye neza cyane ku munsi w'ejo mu itangira rya expo, ndetse n'ubu turacyahari kugira ngo dukomeze kugenda tubafata neza. Hanyuma umunyeshuri w'imyaka 15 y'amavuko yakomerekeje mugenzi we, urumva, hanyuma yamukomerekeje mu buryo ngo yamuzizaga kumukora ku mabere. Reka ibintu byo tubyinjiremo mu buryo burambuye, aho gukora undi muntu mu buryo buganisha ku mibonano mpuzabitsina atabishaka bifatwa nk'ihohoterwa rikomeye. Icyakora kwihorera nabyo ukoresheje icyo nakwita nk'urugomo nabyo bishobora kugira ingaruka zikomeye. Ibi byaje kubaho rero nyuma y'uko mu gihugu cya Ghana umukobwa w'umunyeshuri yaje gukomeretsa mugenzi we akoresheje umupanga amushinja ko yamukoreye ku mabere. Nubwo rero ngo yari yagiye amubuza kenshi. Umunyeshuri w'umuhungu yiga mu mwaka wa mbere w'amashuri yisumbuye, ubwo ni muri secondaire senior 1, yari mu bitaro nyuma yo gukomereka rero bikomeye nyuma yo gutemeshwa umuhoro na mugenzi w'umukobwa w'imyaka 15 y'amavuko, ubwo yamushinjaga kumukorera ku mabere kandi yari yakomeje kubibubuza inshuro nyinshi. Ibi byabereye ku ishuri rya Asini Karufodo hariya rero ryitwa Basic School riherereye mu karere ka Asiane North cyangwa se mu majyaruguru ya Asiane mu ntara yo hagati yo mu gihugu cya Ghana. Uyu mukobwa rero wiga mu mwaka wa kabiri w'amashuri yisumbuye yavuze ko ibi byabaye mu gihe abanyeshuri bari gukora umuganda wo gusukura ikigo cy'ishuri bigaho. Inkuru dukesha rero ikinyamakuru cyitwa Graphic Online cyari mu gihugu cya Ghana kivuga ko umuyobozi w'ishuri rero yasabye abanyeshuri gutema ibyatsi hanyuma n'ibihuru nyine byari byarameze mu kigo bakoresheje imihoro, mu gihe kandi bari muri ako kazi. Uwo mukobwa yavuze ko mugenzi we yakomeje kumukorakora cyane ku mabere hanyuma ndetse no kumukinisha inshuro nyinshi undi nawe atabishaka. Umukobwa yavuze ko yamuburiye kenshi ati nyaboneka waretse, amusaba guhagarika iyo myitwarire. Hanyuma bimunaniye ariko uyu muhungu nawe ntiyabihagarika, yari yatwawe. Hanyuma yavuze ko rero uyu mukobwa aje kuza kuba rero abona ko ibintu byafashe indi sura, undi nawe rero aza kuba arakara mu burakari bwinshi. Uyu mukobwa yaje gufata umuhoro bari gukoresha batema ibyatsi, hanyuma umukubita uriya musore rero ku maboko. Hanyuma uyu nguyu nawe yaje kuza kuba akomereka nk'uko muri kugenda mubona ku mashusho natwe turi kugera tubaha. Hanyuma uyu muhungu yaje kuvirirana amaraso menshi bituma ajyanwa ku bitaro rero kugira ngo yitabweho muri rusange. Ababyeyi b'uwo muhungu bashinje ubuyobozi bw'ishuri kutita ku byabaye, bakavuga ko nyine bagaragaje uburangare nyuma y'uko umwana akomerekeye ku ishuri mu masaha y'amasomo. Bavuga ko kandi ubuyobozi bwatinze kugeza kwa muganga umwana wabo mu buryo bwihuse, ahubwo bwategereje ababyeyi bakava mu murima bakaza bakijyanira umwana kwa muganga. Urundi ruhande umuryango w'uwo mukobwa harimo rero witwa Joyce Eyan yasabye polisi gukora iperereza ryimbitse ku byabaye, birimo gusuzuma imyitwarire y'ubuyobozi bw'ishuri nuko bwitwaye nyuma y'iyo mpanuka muri rusange. Ibi byongeye gukurura impaka nyinshi ku mbuga nkoranyambaga, bamwe bakagaragaza ko rero gukora kundi ndetse yewe no mu buryo bwo gutuma ashaka imibonano mpuzabitsina atabishaka ari imyitwarire idakwiye.
kuba igomba kwamaganwa rero iyi myitwarire iri mu gihe abandi bavuga ko nubwo uriya mukobwa afite uburenganzira bwo kwirwanaho gukoresha umuhoro byateje ingaruka zikomeye zitari zikwiye. Muri rusange polisi yo mu gihugu cya Ghana yatangaje ko iperereza ryatangiye kugira ngo hamenyekane neza ibyabaye ndetse n'uko byagenze, yewe ikaba kwizagira ibyifataho ku mpande zombi ndetse we n'uruhare rw'ubuyobozi bw'ishuri muri iki kibazo uko bwitwaye muri rusange. Kandi ibi ngibi byo mu gihugu cya Ghana nakubwira kuri uyu mukobwa ageze gutya agakora asakira irego, hanyuma agafata uyu musore wari uri kuvuga ati ndumva nshaka kujya njya kuzimu, hanyuma agafata uyu mukobwa w'abandi ku mabere, hanyuma uyu mukobwa ntiyabishakaga biza gutuma uyu mukobwa agira umujinya, dore ko ngo yari yabwiye umusati wa musore we, wowe kuri kunyendereza buri kanya bimeze bite mfatira ku mabere, ati ibyo bintu ko ntabikunda. Hanyuma umutipe nawe ahubwo kugira ngo yumve azi ko umukobwa nawe ashobora kubirinduka, akomeza aravuga ati reka mbe nkontorora ndebe. Icyo cyatumye rero uyu mukobwa agira gutya, hanyuma aza kuza kuba yirwanaho nk'uko abivuga, afata umupanga aratema uyu muhungu bikava ko yaviriranye amaraso menshi, uko namwe uri kubona kuri ibyo bipfuko afite, ubona ko uyu mukobwa aramutemye bikomeye pe. Ntabwo ari kwa kuntu umuntu avuga ati reka ngiye nkubite rimwe, ahubwo we yarabikoze kugeraho bigaragarira buri wese, hanyuma biza kuza ko bigenda gutyo. Ubwo ngubwo reka turebe icyo polisi izabivugaho, ese izakora iki? Ubwo ngubwo ese mwe murabibona gute? Murabona uyu musore niwe wakurikiranwa cyangwa se uyu mukobwa nawe hari ikosa yakoze? Musore ize gutya afata umukobwa avuga ati reka njye mbe numva umunyunyusi, hanyuma umukobwa nawe ati simbishaka, ariko kutabishaka kwe asa kurengerera afata umupanga aratema. Urumva akaba ari cyo rero twavuga muri rusange. Ubwo ngo reka dutegereze turebe ikizabivamo muri rusange n'ikizatangazwa na polisi hariya, nk'uko bavuze ko hatangiye iperereza. Guca bitewe ubwo natwe andi makuru tuzagenda tuyacacambura, tugenda tureba uburyo gahunda zimeze muri rusange. Ni nanga nsoreje muri rusange amakuru. Ubwo ngubwo izindi gahunda zirakomeza amasaha ari imbere. Bizimana Dizara hari nawe kugira ngo muze kugenda mubana, ndetse na timu mugari ya Gicumbi News Group Media Limited irahari kugira ngo igende ibafasha kugira ngo mbaneza abana natwe kuri @Gicumbi News _ca ndetse no kuri Gicumbi News Online TV, yaba kuri Facebook, yaba kuri Instagram, yaba ku rukuta rwa YouTube, yaba ndetse no ku zindi platforms zitandukanye. Ubwo reka babwe ni mugire umunsi mwiza, tuzasubira ku munsi w'ejo mu makuru azaba aramutse avugwa.